ibihe byiza kuri wo muno wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV ni wo muhungu w'abanyarwanda Jesus Kristo mpanga icyogire mu nkuba umwami w'abagore ngira ngo murabizi neza kimbaze kumbona mu bizi neza kumba baza ni inkuru z'aba diaspora so mu kanya gato cyane arimo ndaganira n'umuntu umuntu barambagize Jesus Kristo mpanga ndagira ngo noneho uyu munsi werure utubwire uti aba diaspora bakora iyihe mirimo uhere ku munsi wa mbere bakigera muri Amerika utubwire mbese n'ubuzima babayemo kugira ngo hatazagira umuntu uzakatubeshya ngo ibiki ndababwira ni ibyo gusa mwebwe mutegure kuza kongurira agafanta sinzongera kujya mbahereza amakuru ku buntu nararahiye sinzongera kujya nicara hangaha ngewe ngo mvuge nzani vata muta blessing mujya mu rusengero ku cyumweru muka blessing wa pasteli mukajya hehe mukagurira bigirije nanjye Jesus Kristo wampanga ubahereza amakuru y'ubwino ndahangandi mu ndapfugusa twatangiye rero guhera ku munsi wa mbere umuntu akiva kuri airport ya Kanombe yo uzamutse icyo bita rutema ikirere urazamuka ufite green card yawe wayizamukanye cyangwa se bagushipinze iyo bagushipinze uza nta n'icyangombwa na kimwe ufite uretse gusa pasiporo y'abanyarwanda ukazamuka biterwa naho ugiye nyine sinakubwira ngo uraca ngo Belgique ngo inzira zibari nyinshi zo mu bihugu byo muri Europe zibari nyinshi noneho ugava kuri airport Kanombe ukagenda ukajya guhagarara ku kindi kibuga cy'indege noneho gita kigweza destination ya state ubugomba kujyamo uva ku kibuga cy'indege cy'Kanombe Amerika, Europe, Canada, Australia ubuyibona ari nk'inzozi wumva ari nka paradiso wumva ko abandi bantu amafaranga batigeze bayashakisha cyangwa se wenda batigeze bayakunda nk'uko wowe uyakunda uva ku kibuga cy'indege Kanombe wumva ko wowe noneho guhera ku munsi wa mbere ifaranga utangirira iyore abandi bantu batigeze bita ku nshuti zabo wowe noneho uzabarenga inshuti uzite uziyereza amafaranga uzinyanyagizemo amafaranga ukoresha amasho ujye Miami ujye Washington uve Washington ujye mbese hahantu hose harenze ugeza Las Vegas muri casino ibintu nk'ibyo ngibyo so ubuzima hantu buza guhindukira bwa mbere na mbere iyo ugeze ku kibuga cy'indege cya state ugiye kubamo uri mu rururuka warahageze wowe wajya guhabona ku ma video ya YouTube cyangwa se ya Facebook na kuri Google ukabona na hantu mu matage reka rero utangire wururuka indege igeze nibura muri metero 50 irimo iramanuka ubujya hasi uhita ubona ahantu uruntu rw'urushyamba cyangwa se wenda amazu nyine ari disperse utangira rero kubona ngo life irahindutse ikindi kintu kigutungura utungurwa niyo ubonye ahantu ugiye kujya gutuzwa cyangwa se ahantu ugiye kuba uburyo abantu baho babayeho cyangwa se wenda uburyo inzibisa ubwabyo byonyine bita bitangira kukwibagiza bimwe wajya gutekereza ukiri kuri ya politika nombe hari igihe ugera mu rugo ari nko ku cyumweru ukamara iminsi itatu utarabona abantu mugiye kubana nabo mu nzu kubera iki rero ubuzima bwo hanze abantu barasha inkuru twayitangiye buri muntu afataga kayi na gakaramu atangire yandike ubuzima bwo hanze umuntu aragenda akajya kugwa mu kazi ni ukuvuga ngo ntaga abantu babonana hari n'igihe abantu batabona umwanya wo kwiborosa bitewe n'ukuntu amasaha yo kujya mu kazi yageze hari n'igihe umuntu atabona amasaha yo kurya ibya nijoro bitewe n'ukuntu yavuye mu kazi ananiwe ubwo rero wowe wazanye inzozi z'uko ngo bagiye kujya bagutembereza ushobora kumara umwaka wose utarabona n'abantu bose bo mu nzu ngo mwicare muganire bitewe n'uko buri wese aba ahugiye mu kazi imirimo rero ihari ikugenewe wowe ukigera
hanze bwa mbere ni imirimo ivunanye iciriritse kandi ifatwa nk'isuzuguritse ni ugukoropa mu mahoteli ni ugusasa ibitanda ni ugukora mu nganda z'imboga ni ugukoropa mu warehouse ubuzi bwose ziwe buciriritse nibwo bikugenewe mu gihe kingana nibura n'umwaka ako numvise ngo mediwe ko yakotari akamenya n'icyongereza ngo yabikoze ngo mu gihe kingana n'imyaka ibiri niyo makuru mfite so babantu bose bajya batekereza ko ashobora kugera hanze ngo afite akadiplome ka humanite cyangwa se wenda kandi akandi kadiplome ngo yakuye muri kiste cyangwa se muri kahashe n'ahandi ntago ugerayo ngo ugahite gatangira gukora ugerayo nyine kugira ngo ugatangire gukora simvuze ko diplome iteshwa gaciro ariko ihabwa equivalence mu gihe rero itarahabwa equivalence ubutaremererwa kuba wakora akazi kibyo wigiye ariko sinzi nimba muri mu muranyumva neza atazagira umuntu uvuga ngo kwiga nta kamaro ngo uri ugiye kuzajya hanze kwiga bifite akamaro ariko kugira ngo icyangombwa cyawe cyangwa se impamya gushobozi yawe impamya bumenyi yawe ikoreshwe mu bihugu byo hanze nuko babanza bakayihereza equivalence sinzi niba turimo turajyanirana so muzababona ba Risudi muzababona ba Farwirangira ba Debeni ba Medi ba Rikriki mukababona wenda ngo barazimye ntibakiboneka n'ibiki byose imirimo ivunanye yarabishe yaragira bagwingiza abo ngabo ni urugero ngo haye fatizo rw'abantu wenda ushobora kuzi noneho izi nzererezi sasa mujya mubona hano hanze zigize utu diaspora cyane ubwo ndimo ndavuga abo bashizo ubwo ndimo ndavuga n'utundi twose mujya mubona hirya ngaha abo ngabo barakubitiwe muri kampani biteye ubwo baterura amakarito baterura ikarito noneho nta nubwo bapima ngo runaka irakarito yayibasha utangira gukora ni 8 to 12 iyo ni break 12 to 4 p.m. uko niko gutaha so iyo mubona abantu benshi cyane batohereza amafaranga batanayahereza abafamiliye babo batahereza abashuti babo nk'uko bagendaga babibizeza nuko bagera hirya iriya n'ubuzima bukanga bagakandika amafaranga urayabona ukayafotora ariko ufite bili nyinshi ku buryo nawe ubwawe utabasha nibura kuba wajogora minote ya 20 ngo wishimishe abantu ngino content barayikunze abantu baramubwiye ngo Jesu kiza kugerageza utubwire kuri no content ariko aba diaspora bamereye nabi bati Jesu kiza wa mipango akagakungu wadukanye ugire rwose ibintu bicikeho bira bintu byo kumena imuceri byo kugira gute ugire ubicikeho ikindi kintu sasa nshaka kubabwira muzi impamvu aba diaspora benshi nta mafaranga bagira bafite inyatsi mbi cyane yo kujya kugura ibiryo batari bubashe kurya bakabigura kubera ko bashaka kwigira abasirimu bikabananira maze byamara kubananira bikaba ngombwa ko bajya kubimena niba habaho icyaha kibaho gikomeye cyane ku isi uretse gusambana uretse kwica uretse kwiba n'ikintu bita kumena ibiryo ni nk'ubukunguzi mu bundi ibyo bintu rero niyo nyatsi igenda ikurikirana aba diaspora kwangiza ibyo kurya kandi hari imiryango yabo iri hariya muri Afurika irimo irateseka hari imfubyi n'abapfakazi bari aho ngaho bakeneye icyo kurya ariko umusenzi akaba atashobora no kuba yabahereza n'igiceri cya 5 nzabivuga kugeza mpfuye nzakomeza mbivuga ko ari iyo nyatsi aba diaspora bagira yo kuba batita ku mfubyi n'abapfakazi ndetse n'abababaye ahubwo bakajya birirwa bamena ibyo biryo bakajya birirwa umuntu akajya kugura umwenda aja azambara umunsi umwe just kugira ngo agere ahantu agaragare neza bamubone ko yatwitse cyangwa se wenda agafoto yifotoje agapostinge ibyo bikabirarangiye wa mwenda ukabutaye agaciro akazahujugunya muri trash ngo ariko ngo agatwika
ibyo byose niyo nyatsi bafite nicyo kintu kibakurikirana gituma nubundi batabasha kuba batera imbere nta kindi iyi nkuru ngiye gutandayirangiriza aho ngaho kubera ko nari mfite ko kubabwira yuko inyatsi bakurikirana niyo nyatsi yo kwangiza bike Imana iba yabagerageje kubahereza bimeze nk'amanu ariko bakabyangiza niyo mpamvu muri biriya bivuga ngo Imana yabwiye Abisiraheli ati ngiye kujya mbahereza ibiribwa pe ariko ujye ufata ibyiri bubashe kumara bitari ibyo mu gitondo byahindutse inyo so aba diaspora kubera umururumba n'ubugugu bifitemo niyo mpamvu mubona benshi badatera imbere ashobora kuba yatunga miliyoni yagatunga ibiki n'ibiki ariko ntazabiryana amahoro ntazigira atera imbere ngo garagare nk'umukire nyine ngo ubone ngo uri umukire w'ingaga wa danje ngaho noneho mbahaye nange umukoro mugende mumbwire umuntu w'umu diaspora muzi w'umuherwe bose uzasanga nyine bari aho ngaho baba mu buzima buciriritse ariko bagatwika iyo baje I Kigali bakagaragaza ko barenze bakagaragaza ko aribo bantu babazi ibintu byose iyo ngeso nayo mugende mwicika mwa diaspora mu ingeso yo gushaka kwigaragaza ko mu muri abantu babazi buri kintu cyose buri kantu kose ngo mufiteho idea ahantu hose iyo mwageze mu Mujya wa Kigali urashaka ko ari wowe utanga inama abantu bagenderaho bakwigire yigize kwa benshi bajya banaza ni Kigali ugasanga ngo mumaha nabo ni ikibazo ngiyango se nitubizi ni turabizi yewe gasanga umuntu yaje Kigali kandi ngagaragara nk'umuntu w'umu diaspora w'umu vacancier ariko arimo arahumura nk'igituzi cyangwa arimo arahumura nk'isumbirigi ibyo nabyo turabizi shango hari aba diaspora bazi Kigali ugasanga ngarimo arahumura nk'isekumi ugirango se nitubizi zuko tumenye twajya tubyirengagiza cyangwa muragira ngo bavuga amazina bantu benshi barimo baritotomboka batse koko mwoka byaramwe Jesus wa mipango wazatubwiriye aba diaspora baza mu Mujya wa Kigali bakaba batabasha no kwitera ka parufe bakaba batabasha nibura no kwambara umwenda uteye ipasi wabimubazaho ngo hariya rero ngo ntago ngo tujye tubona umwanya niba utajya ubona umwanya n'umwanya wo kwitera ka parufe ugiye kujya ahantu ko n'ubundi waje kuruhuka umwanya wawe ubura kweri tujye dutekereza hamwe turebere mu mbonera hamwe imwe iyi video ariko igende ibagereho ba diaspora mumaze niba uvuga ngo ngiye vacance toranye utuntu tuzima twiza tugaragaza n'ubundi kuri mu vacancier kugira ngo baguhereze iki baguhereze icyubahiro cyawe apana kugenda nk'uru nuguru turage rw'uru peyza sinzi niba ukara mu murakumva aba diaspora benshi ngo bagenda bagera mu Mujya wa Kigali ukajibona bameze nk'ibintu by'ibipeyza ariko ugasanga ahantu barimo baraterwa na nka story n'ibiki byose arashaka kuza kugaragaza ko ari we muntu ufite ibitekerezo byinshi cyane na presentation yanyu ngo niba umuntu atavuze ngo uri mu diaspora ngo nibiba ari ikibazo cyane twarabamenye yes banyarwanda kazi ndagira ngo ndangiriza ahangaha cyaka kiranishe ndagira ngo ndangiriza ahangaha ariko nongera kubabwira ko ingi ni Kasuku Media TV televiziyo yanyu nongera kubwira abantu mwese mu murare bino televiziyo y'abanyarwanda babwira ko gukora subscribe ni ingenzi ariko utanabishaka wabyihorera gusa nabi bigira gutera isoni kuba wareba ino video ariko ntukore subscribe bijye bikukorogoshora we